wigituma bico cyangwa basambane uri kureba oya wituma basambana babuze fasha ubabuze mubyeyi ndwanaho wakundanye yarakumbwiye yambwiye kuzamfasha ndwanaho mubyeyi we abana batanu ni benshi ntabwo nashoboye kuboneka ndwanaho uyu mugabo wawe mukuraho igitsina asigarira nasigaga ntikize kandi oya fasha kukubireka aho kugira umugabo wanjye apfe hapfuye umukobwa abana banjye se nabatungana igitsina se ntagikuraho mugura kigira gute niba mugura igitsina urasigara n'iki nta kintu naba nsigaranye nambabaye rwose ibintu byari ushaka kuzakora n'abafatanya arabamemukiye kubera ko umugabo wanjye n'undi arabafatanya n'uriya mukobwa ahubwo uyu mukobwa niwe ntashaka umugabo wanjye agataha. ndabona wicaye ku ntebe idasanzwe. iyi ntebe ifite ni ayahe mategeko cyangwa wenda ifite ayahe mateka kuri wowe? iyi ntebe nicayeho intebe nahawe na sogokuru na nyogokuru bampaye umurage wo kuvura barambwira ati abantu babiri bayicayeho bafashe hejuru ni abazaba bagufashe mu gihe uzaba uri gukora uyu murimo. n'igisobanuye bakubwiye ko ari bande se? ni ababyeyi bawe se? ni ababyeyi b'abakurambere. gutyo ubu ngubu wicaye ku babyeyi? ubu ntabwo nicaye ku babyeyi ahubwo baramfasha. baragufasha bivuze ngo nicaye kuri ino ntebe nta cyanyeganyeza kandi mbasha gukora byinshi kuko iyo mvura iyi ntebe niyo nicaraho ntabwo mvura nicaye ku yindi ntebe. ubwo ni naho ukura imbaraga. yes birumvikana. reka twigendere ku bindi. ndabona hano hari ibintu byinshi cyane reka ndebe hariya hakurya ndabona hari igiti. ahangaha ndabona n'amaso y'akanyamaswa neza. iyi ngiyi ni imana y'amafaranga ntabwo ari ikintu. ni imana y'amafaranga. ko mbona se ifite imitwe myinshi? niya mitwe 7 1 2 3 4. iyi mitwe ni uko ubona ibyatsi birandaranzeho niko ubutunzi buza ku bacuruzi, niko abakiriya bakurandarandaho, niko amafaranga akurandaho. ibi byose ni amahirwe nicyo bisobanura. cyane igiti gitera amashabanya numva bavuga. umuntu yakivuga uko ashaka kubera ko gitanga amahirwe, kigatanga umugisha, kigatanga inshuti, ubona ibyatsi birandaranda ahantu cyangwa igiti kirandaranda ahantu bikagenda. ubundi niba uri umunyarwanda kurandaranduza ubusobanuro bwabyo niko n'amafaranga, imigisha, inshuti byose niko bikurandarandaho. iyo wanganye ugakoresha imana y'amafaranga niko ubutunzi buza, ubukire buza, ibyiza byose niko bikurandarandaho. nicyo ubusobanuro buvuze. uyu mumama iyi ni imana y'ababyeyi, ni imana y'abagore. iyi mana y'abagore dore urabona ni umubyeyi uhetse umwana. uyu ni umwana ahetse. ubundi mbere mu biganiro bya mbere yaho ku bamenyereye hano basangaga imana y'abagore itambaye ingofero. ingofero ni ishimwe. niyo mpamvu iyi mana y'abagore ntari buyibandeho cyane, nibanze ku mana y'amafaranga kuko iyi mana y'abagore yarakoze bigeraho tuyihishimye tuyambika ikamba ry'ingofero. ni ikamba rya kibyeyi se cyane. yakoze iki? urabona ingofero nambaye ntabwo iriho iyanjye, urabona igiye kumera nk'iyo, ariko icyo birutanwaho ni iyi ngiyi. ni aya masaro ahari y'imitako y'abakurambere, ariko ni ikamba twayambitse kubera ababyeyi benshi bamaze guheka. yego yarakoze gukora akazi cyane. ni ukuvuga ngo iyi ngiyi niyo itanga urubyaro ku bantu bandi baba barabuze urubyaro, ku bantu batabyara, ku bakobwa batajya mu mihango, ku bakobwa batashatse ku ngumba, mbese ikijyanye n'abadamu nifashisha. ese nk'ubu ngubu mba nibaza ko ubuvuzi bwa gakondo abantu babukoresha cyane tuvuge ni abanyarwanda. hari abazungu bari bavura, naho umuzungu yarabuze urubyaro. abazungu bajya bampamagara ariko n'ubundi bakampamagara bakoresheje abasemuzi, kuko muri bihugu by'abazungu harimo abanyarwanda. hari abahura n'amashyano bakampamagara ariko bakifashisha abasemuzi kugira ngo tubashe kubafasha kuko batabasobanukiwe tukabafasha. maze gufasha abazungu benshi, aba bafite uruhu rw'umweru benshi cyane ndahuje n'abandi banyamahanga b'abirabura batari abanyarwanda. mfasha abantu batandukanye cyane ku buryo umwanya wo kurya nawo nkubura kubera abantu benshi, ku buryo niyo umpamagaye ukambura bisaba kugira ngo ukomeze uhamagare cyangwa unyandikire. ubundi mu Rwanda twari tumenyereye ko abavuzi bahari ba gakondo abenshi aba ari abagabo.
wowe ubona iyo urebye abavuzi gakondo bahari ubona ari uhe mwihariko wawe? abavuzi gakondo barahari ariko nta muvuzi uvura nk'undi. buri muvuzi afite umwihariko we, ariko umwihariko wanjye bo bavura bisanzwe bakavurisha imiti isanzwe, ariko umwihariko wanjye mfite n'uw'ababyeyi. Kuko hari igihe twakira umurwayi ukamuvura ukabona biranze, rero abo baganga iyo byanze umurwayi babirekera aho ngaho. ariko umwihariko wanjye ni uko mfite abakurambere, aba mfite n'ababyeyi bamfasha. ikinaniye ndabifashisha bakambwira ati mwana wanjye kora ibintu. ikindi cya kabiri mfite ihembe, mfite ihembe n'ubu narivugisha ukaryumva. iri hembe ryanjye rero iri hembe naryo riramfasha. iyo binaniye nibyo mvugisha kuvugana n'ababyeyi kugira ngo ibyananiranye babashe kubikora kumfasha. Ibyo ngibyo bijyanye n'atuma mu mahanga hose. Niryo ntuma hanze. Za Amerika. Amerika rwose niryo nkoresha nohereza rigenda. Ariko ni ubuhanga kuba kuvura umuntu ari kure yawe. Aho ikoranabuhanga ryaziye namwe muhaza. Ntabwo ari ikoranabuhanga ryahari risanzwe, ahubwo ni kuva kera twarakoraga, ahubwo nuko mutari mubizi cyangwa mutabizi. ariko gukora kera ugafasha umuntu ntarange byahozeho, nuko muri abana mutazi. hari umuntu ngana yarabuze urubyaro, icyo gihe nkoresha Imana y'urubyaro, ntabwo nkoresha amafaranga. iyo ufite ikibazo cy'ubutunzi cy'ubukire nkoresha iyi Mana y'amafaranga. kuko waje ufite ikibazo cy'inyatsi cyo kwivuza, gutera imbere, gukundwa, ibyiza mbese birimo amafaranga, ni Imana nkoresha. Numva bakomanze. Ninde? yewe urinde wowe? injira hano, injira umbwire. njya nanga kwakira abantu hano kubera Ubusa ntabwo bibagirwa. Singiye iki gitabo se mba nabanditsemo. Muraho neza, uturutse he madamu? Turutse he? Urutse Nyamata. N'ubuhoro se uragenzwa n'iki? N'ubuhoro. Hagarara hari ubwire hariyo uhagarare. Ubwire hari ankorere. Hagarara ahangaha. Hagarara ahangaha. Wazanywe n'iki? Hagarara. Waje utazi aho ugiye? Nyine kwa twe twavuga nari nakuvugishije. Hagarara hano, ndi kukubwira ngo hagarara. Kuba cyo umubwira ngo hagarare hariya se? Hagarara ahangaha unyibwire. Cyangwa kwirukana usubire. Waruje no gukora iki? Hagarara hari. Hagarara hamwe niyo Mana y'abagore. Mujye ahantu muza aho mugiye. Wewe urinde ko mfashiriza abantu aho bari ubundi urinde. Naguhaye randevu? Oya ntayo mwampaye. Narakubwiye urinde. Nitwa Mukamana. Mukamana? Ntabwo ariyo bampamagaye ejo bundi. Nari nabahamagaye babyeyi rwose. Ubashyira no mu gitabo? Ndabandika umuntu mpamagaye mushyira mu gitabo. Ubu se wakira abantu benshi Kadebe? Nakira abantu benshi cyane. Oya nta mabanga yanjye, ntabwo abantu banjye kumva kuba kwera. Ndabona igitabo cyuzuye. Mukamana. Ndabona amazina y'abantu gusa. Wamubona? Ndabona naraguhaye iminsi 3 yo gutegereza, none uje hano gute? So ufite ikibazo cy'umugabo? Sinakubwiye ngo tegereza iminsi 3, ntabwo abari weho mba nakiye gusa, mba nakiye abantu benshi. Utegereza iminsi 3 nkagufasha birakonaniye. Aha so harangiwe nande? Byanze nakurikiranye. Uwandangiye nakomeje kumukurikirana, abari uwampaye nimero. None se kusanze ufite abashitsi ukaba uje wihura gutya nta randevu naguhaye, ubwo uri kubona ibyo wakoze ari byo? Kari gutitira. Byanze babyeyi. Kuri gutitira se? Fata utikubita hasi, ufite kibazo ki? Kuraho iyo ngoma niyo hembe wicare. Tangwa hejuru. Gira vuba, kuraho iyo ngoma niyo hembe. Ndi kukubwira ngukubite, kuraho iyo ngoma niyo hembe wicare. Sufite kibazo ki? Nawe
ndagukubita kuraho iyo ngoma n'iyo hembe wicara aho ngaho. Barese kuki akuraho ingoma n'ihembe? Ndi kugira ngo yicare. Ndi kukubwira ngo iyo nsanze aha ngaha ko nakubwiye ndagufashiriza aho uri ukifata ukizana wakwicara nkagukorera ibikuzanye. Kuraho iyo ngoma niyo hembe wicare nkuvure. Waje aha ngaha ntaguhamagaye bikureho wicare. Kuraho ngufashe nyine babyeyi kuraho. Yagize ubwoba ko bifiteruraho. Kose mubyeyi wambabariye bikureho ntacyo uri bubishyire hano ninjye uri kubikubwira ntacyo. Iyo aguma iyo ngiyo niba arafite ubwoba kamufashiriza yahigereye nabikureho. Nagahinda kawe igihe wageze kwa muganga byose uba wemerewe kubikora ibyo agutegetse. Nutinda ndagusomesha Imana y'ababyeyi ndakubwira uyisoma. Itama gukora ibyo ngibyo rero no arayisoma. None se ko isoma byongera iki? Ndagusomesha Imana y'abakurambere. Basige kambanze nkubwire. Yakuraho umbwire wicaye. Fata neza humura. Bifata ubirambika. Nakubwiye ngo gumiyuri nzagufashiriza aho uri uranga. Urihambira uriza bikureho ngufashiriza aha ngaha. Ntabwo ari njye wakuzanye. Kuraho ibyo bintu ubishyira. Nabikwemere ntacyo uri buwe ngufatira iry'iburyo. Rambika. Rambika hano rangiza wicare. Nta susumira rwawe ubwo bufite iki? Arwara susumira. Kitaranyisha kirakwica. Mujye ahantu muzaho icara. Wajya kwa muganga ufite ubwoba ko tuvura turica. Utuvura turica. Turavura ntabwo twica. Aha ni kwa muganga. Iyo uri kumpamagara kuriya ngo uri guhamagara ngo none wamfasha nibi naha ngaha mbane. None urahageze ufite ubwoba. Uragenzwa n'iki madara? Ndine ikibazo. Nagize ikibazo cy'umugabo nakikubwiyeho muri make ku telefone. Yego mukamana ndakwiye. Ni n'umugabo wanjye. Ntabwo ibyanjye nawe bimeze neza kandi byakagombye kuba bimeze neza ariko ntabwo ari ibyo yarasangamo. Kuko ni ibintu byaje vuti nanjye nyabyo kuko bingenda. None se ko nakubwiye kutegereza iminsi 3 nkagufasha kuba mfashiriza abantu aho bari kabari kugira ngo nabari kure. Ubu ngubu uyu mwanya turi gutakaza hangaha nakagombye kuba maze gufasha n'abantu barenga 10-20. Ibi nibyo mba nirinda ntabwo ari ukwanga kwakira abantu. Icyabiteye ntabwo nsinzira. Kandi nawe ari weho ntiwasinzira. Bimeze bito ngo umugabo wawe. Umugabo wanjye nta kintu twabanaga neza pe. Nta n'ikibazo gihari. Noneho ava mu rugo nk'umuntu ugiye mu kazi. Akagenda mbone arayiyo tugaca dufite abana 5. Mbona arayiyo tugaca arayiyo icyumweru kirashize. Ndavuga wabona hari yarapfuye cyangwa se hari ibyamubayeho. Bampamagaye umushuti wanjye tuziranye w'umubyeyi nawe. Ndabimutekerereza uko byangendekeye. Arambwira ati rero ntabwo ibyo ngibyo wabikomataho iby'iki gihe ntiwabishobora. Kankurangira ahantu wabaza umuntu wabaza ampa nimero yanyu. Nibwo nabahamagaraga. Bahamagaye rero mumfashe ngize amahirwe mbonye mumfashe nibwo nababwiye ko ikibazo kimeze. Umutima uranga nkomeza kugira umutima wo kuvuga ngo nakubwiye kutegereza iminsi 3 se ko wabimbwiye ko mbizi nkakubwira ati tuza tegereza iminsi 3 mfite abantu benshi nzakugeraho ngukorere waje guhakikisha. Oya reka nk'umugabo wawe ari reka nzi mpakwereke. Nase umugabo arahamwereka. Oya ndamwereka hari ubwo ibyo namubwiye yanze kubyumva. Yumva ko ntari bumufashe kandi ndi bumufashe. Reka noneho mbikwerekera aha ngaha. Nabonye ntereke ko byose bishoboka. Umutima wanjye kandi umugabo wanjye ndakunda. Mbona ko nkomeje kwicara nshobora kwicarana n'abana bambaza ngo papa ari hehe ntarabona. Yemwe bamuzanira ibase bituma reka mukwerekere hano. Urabukoze
narakubwiye ngo gumimba mfite abanyamerika, mfite abanyakanada, mfite abaustralia, mfite abaganda, mfite abarundi, mfite abanyarwanda, abo bose baba bandi ku mutwe. Warangiza ngo uraje ahangaha, ubu uyu mwanya ndi ubu umuntu uri kumpamagara kuri telefone ari kumbona, ntabwo abantu bari kumpamagara bari kumbona, kandi nabo bakeneye gufashwa. Biba ubwa mbere n'ubwanyu nongera kubona munsi umugabo wawe. Ese umugabo kuzanye ibase muga ngiye kumukururira no mumwerekera ahangaha. Umugabo we mwereka ahangaha ibyo arimo n'ibyo ari gukora, tunamuba wifashishije cyane rwose. Uricuza icyakuzanya, si umugabo wawe ushaka kubona kakwereke. Nzanira amazi hano mumukururira. None se ni muzima, urabona niba ari umupfu cyangwa niba ari muzima, urabibona. ashobora no kumubona ari umupfu. oya rwose mu Reka mbasa ababyeyi ko hembe ryanjye kankubariza ababyeyi. Hembe ryanjye ukubaza ababyeyi kugira ngo bagufashe kuba hembe ryanjye nasigiwe na sogokuru na nyogokuru, ngo mbatume hakurya y'amazi, mbatume hakuno y'amazi. Babyeyi muri amahoro babyeyi. Ndabafunguye kuri iki gicamunsi. Hari umudamu uje ahangaha arizanye babyeyi, nta muhamagara ariko nanze ko asubirayo gutya ngo ashaka kureba aho umugabo we aherereye. Babyeyi mwamubabarira mukatugaragariza ahantu umugabo we yaba aherereye, uko yamutaye impinja 5 z'inshuke. Ngo witwa nde? Nitwa Mukamana. Ngo yitwa Mukamana. Babyeyi vuga ikibazo cyawe n'icyifuzo. Icyifuzo cyane ni uko nabona umugabo wanjye akangarukira tukarera abana. Ntabwo ufite amatsiko yo kumenya ahantu umugabo wawe no kumenya ahantu ari. Icyo nshaka nuko namenya ahantu ari, akaba yangarukira tukarera abana. Kundi kubona se umugabo wawe yaragiye aguhemukiye. Gusa ikintu cyatumije ubundi nza hano nuko nabonye agiye hashize icyumweru n'igice. Amaze kugenda ambwiye ngo agiye mu kazi. Yarayiyo nk'amajoro 2 ku ijoro ku munsi wa gatatu. Ngiye ko nambona message kuri telefone yanjye y'amafaranga abikujwe 4 miliyoni. Kandi izo 4 miliyoni twe twavuganye ko tugiye kuzigura ahantu twe twabonye dushaka kugura ahantu butaka. Karame ndabumva. Karame. Ego babyeyi. Ego babyeyi. Ego babyeyi. Murakoze babyeyi. Muraba mukoze cyane. Murakoze babyeyi. Ego babyeyi. Kandi uwo mwana wanjye uri kugutonganya ntiyongere kugutonganya kuko urababaye. Ego babyeyi. Ntabwo nongera ababyeyi mu mbabarire. Ikibazo cyawe gikemuke nk'uko nawe mugannye mwana wanjye. Ego babyeyi. Murakoze babyeyi. Ntiwongera kumutonganya ndakurahira bavambuye. Ntabwo nongera ababyeyi mu mbabarire. Kumutonganyiriza umwana afite ikibazo aremerewe. Ntabwo nongera ababyeyi. Tuzi ukemura ikibazo cye ku murongo mwana. Ciye bugufi babyeyi. Yego yaranejeje. Yaramusabye yarakimbahizaga n'ubu. Yakosheje ariko mubabarire n'umwana ni ubuyobere. Nta wundi mugoma afite mwana. Yego ndamubabarira ababyeyi ngaho mutwigaragariza. Rero uremera urarije ugufasha utabashije gufasha ariko umwana ikibazo cye agenda gikemuka kandi yishimye. Murakoze kandi turabashimiye babyeyi. Murakoze babyeyi, tubahaye impundu. ngo ababyeyi buriya bagiye kumufasha. Munzanira amazi hano.
bagiye kukwereka ahari rwabye muraba mukoze gusa waje neza wazanye n'umuti. ababyeyi ngo bakubujije kumubwira nabi. Barambujije ubwo sinakongera kumuvugaho singiye kurara ntaryama. aya mazi se niyo mugiye kumwerekamo? Ngiye kubakurura ndamwereke kureba ahantu ndi kureba n'imiryango. Birashoboka? Egera hino. Gaho egera mu mazi, egera mu mazi. Arebe mu mazi? Urebe umugabo wawe ibyo arimo. Uri kubona ibintu arimo? Wamubonye? Wamubonye umugabo wawe ibyo arimo? Wabonye umuntu bari kumwe, uriya mukobwa bari kumwe, uyu mukobwa uri kumwe bari kumwe nawe ni n'umupangayi wacu. Ihangane rero. Numuko agadukodesha. Arabakodesha. Dore nguyu. None umaze tuza ariko guma hamwe. Dore nguyu. None mbice cyangwa yewe uyu mukobwa ndamuzi. Gusa tureba hano uyu mukobwa ndamuzi. Uri kubona kamuhereje ndamuzi. Dore tuza rero. Tuza. Dore amafaranga yabikuje ayamumpaye. Yewe kwigira umusasi tuzamba bikwereke neza. Nibo. Tuza kureba amaherezo naho bagiye. Nibo ni wa mukobwa ambera mu nzu. Ambera mu nzu babyeyi nguyu ni kumubona. Uzureba hagiye rero. Yigaruriye umugabo wawe. Ndi kumubona. Utunzi n'ubwitonzi. Ari byo amushaka. Ntabwo umugabo wanjye yabikoraga n'ukuri kw'Imana. Ntabyo yakora. Simbabeshye. Ntabwo yabikoraga. Afite indasago 3 mu gatuza. Ndabumva. Bireba neza. Mumfashe umukobwa ndamuzi babyeyi. Mumfashe umukobwa ndamuzi. Kwivuza ku mupfumu muri Kongo. Ntabwo bari abana nabashoboka. Mumfashe niyo mpamvu nabaganye. Bice cyangwa. Oya winyicira umugabo. Bice cyangwa basambane uri kureba ngaho. Oya wituma basambana. Babuze. Fasha ubabuze mubyeyi ndwanaho. Wakundanye yarakumbwiye. Yambwiye kuzamfasha ndwanaho mubyeyi we abana batanu ni benshi ntabwo nashobora kubanya ndwanaho. Ungarurira umugabo mubyeyi. Fasha mubyeyi we ndwanaho mubyeyi we. Dore barahagaze. Yaramukuyemo imyenda we. Yaramukuyemo imyenda. Umugabo wagiye kugaruka ndaguha umuti. Fasha garuke. Tuzi. Agiye kugaruka nzabashimira mwaka byaramo. Mbega gahinda we. Uyu mukobwa ni umupangayi wanjye ambera mu nzu. Urumva? Ambera mu nzu. N'igitangaje ninjye nayimuhaye. Mumfashe ninjye nayimushizemo n'umugabo wandahari no kugira ngo aguteshe umutwe mukureho igitsina sigariraho. Uyu mugabo wawe mukureho igitsina sigariraho. Nasigaga ntikize kandi. Oya fasha kukubireka. Aho kugira umugabo wanjye apfe hapfuye umukobwa. Abana banjye se nabatungana. Igitsina se ntagikuraho umugaragira gute? Nabibonye ko ufite ubushobozi. Niba mukora igitsina urasigarana iki? Nta kintu naba nsigaranye. Nambabanye rwose. N'abafatanya arabamemukiye kubera ko umugabo wanjye n'undi arabafatanya n'uriya mukobwa. Ahubwo uyu mukobwa niwe ntashaka. Umugabo wanjye agataha. Kuko n'ubundi nibyo byatumije mpaga nguruka iwanjye nzaha. Icyanzanye ni ukugira ngo menye ikibazo wanjye yahuye nacyo. Ari amafaranga aragarura. Mbonye yamushubije. Nabahagaritse. Aramureba. Mana yawe ko mbona uyu mukobwa agiye kunyicira umugabo muganga we aranyicira umugabo aramufashe amafaranga umugabo wanjye aramwambuye. Aiwe kankubitiye umugabo hana wahe wamfatiye umugabo muganga we
ariko ubite byawe uwo muganga we urakoze cyane babyeyi wakundanye n'ubundi yagakuzi muganga we murakoze cyane ndishimye ibintu mbonye nagatangaza nagatangaza n'ukuri kw'Imana ntabwo nenzi kandi uko bimeze ariko ndishimye nzagaruka kubashimira nawe n'umugabo wanjye agiye agatashye agasohotse aragiye washaka agataha umugabo wawe uramusanga mu rugo yewe muganga we umugabo wawe uramusanga mu rugo ibi ngukoreye ahangaha nari no kuzabigukorera utaje ntabwo nagimbizi n'ukuri nagize ubwira kandi nawe wabugira nese ubuzima ndamutahanye none se utahanye umugabo wawe ndamutahanye ndabibonye agagiye ndamusanga mu rugo ndamuhobera ariko uriya mukobwa se umumanire muganga we Imana ishimwe murakoze ndagufite ndabikurikirana turavugana none se njye nandi kumubona mu ibase bameze nk'aho basohokeye ahantu ziriya mbaraga muzikura navuganaga n'ababyeyi utari kumva si n'abakurambere baziye mvugana n'ihembe mu kanya numvaga ari umusaza ni abakurambere ni abakurambere bazimpa ni ababyeyi ariyo mpamvu nakubwiye ngo icyo ndusha abandi bavuzi ni abakurambere ngira hari aho wageze uravuga ngo se igitsina ngikate wagikuraho nagikuraho igitsina cy'umugabo gikuraho akikora agasanga abereye aho cyangwa se nk'abafatanisha bagahera mu buriri watengo rwose ngo icyo tugana yifuza nicyo tumukorera we yavuze ngo ubwo se igitsina nugikuraho ndamasigaranye nyine ni hahandi abantu baba barabanye yamubiriye intoyanga ko asigarira aho nawe atekereje ko ari bubaho mu gihe muga ndagira ngo ndi kwibaza bino bintu ukora ese abantu bakubona gute bashobora kubona muhe buryo abantu bambona nk'umuvuzi ufasha abantu nkabatabara kuko ubuvuzi budahari abantu bashira aha hanze abantu barababaye cyane hari abagore bacibwa inyuma hari inshuti zitandukana abakobwa abasore n'inkumi batandukana batashakanye hari abashakanye bambikanye impeta bazikuramo ingo zitamaze kabiri hari abafite inyatsi abakora bikanga hari abo baroga ibihuherano hari abibwe hanze bimeze nabi abo ngabo bose byayobeye niyo batugana tukabafasha hari babagana mu buhe buryo baraduhamagara kuri telefone mba nibaza nk'ubu ngubu nk'umuntu uri muri Amerika ngo za Canada za hehe hose nabonye ngo urabavura ko nabonye mu gitabo ubandikamo ubwo nabo bashobora kubona kuri izo nimero se cyangwa wenda bo bakwandikira ahandi banyandikira kuri izo nimero za WhatsApp kubera iterambere ryaje abatubuze baduhamagara ntibitwarimo icyo gihe baratwandikira nahuguka nkabafasha uretse ko ntakunda gukora muri ubu buryo bwo kuritera abantu baza kubera ubwinshi bw'abantu kuko nko ku munsi kuri WhatsApp bafite aba WhatsApp barenga 1000 abantu bampamagara ku munsi telefone yanjye bitera nk'umutima bahamagara ngo mbafashe nabonye bitashoboka umutwaro umwe mfata umwanzuro wo kujya mbafashiriza aho bari kugira ngo n'abari kure bafashwe rero ariyo mpamvu mbwira abadukurikiye kigihe umpamagaye ukitabwa n'undi muntu ndi mu kazi ugomba gutega amatwi ukumva ibyo akubwiye tuba dukorana ushatse kuvuga ko ntabwo ukora wenyine ntukubwa kwakira abantu kuvurana injye ubavura ariko kwakira abantu urabona ntabwo navura ngo nabitaba baritabwa nanjye naba mbonetse nkabitaba ariko igihe ntabonetse ugahamagara ukitabwa n'undi muntu wumva amabwiriza guhaye kuko iyo tukwakiye turakwandika tukagushyira muri iki gitabo mwabonye tukagukurikirana amasaha yagera akampa igitabo nanjye nkaza kuvugisha ba bantu bankeneye ntahari naho kugira ngo bambure ndi mu kazi ahubwo bakakirwa